Umujyi wa Kigali rumwe mu rubyiruko rwakanguriwe guhanga imirimo, ariko umwe muri iyo mirimo nabo ubwabo bumfite abateye ishema kubera ibikorwa by'ubujura bivugwamo. Imwe muri iyo mirimo ni nk'iyo gucuruza ibyuma bishaje. Abakora iyi mirimo twabasanze aho bayikorera, ariko bivugwa ko itakemewe kuko handi yakorerwaga ho hamaze gufungwa n'inzego z'ubuyobozi. Aha ni mu Biryogo, munsi neza yahazwi ku izina ryo kwa Mayaka. Aha ngaha turi ni mu karere ka Nyarugenge, hamwe mu ho dusanze abasore basaga batanu bari gutunganya ibyuma, bamwe babipima ku munzani mubona hano inyuma yanjye. Kubwo impamvu batashatse kuvuga, ntabwo bifuje kugaragara ngo bavuge ko akazi bakora ka buri munsi, ariko kimwe mu byo bemera kandi bavuga ni uko ari akazi kabatunze kandi kababeshejeho mu buzima bwabo bwa buri munsi. Reka dukomeze tuganira n'abandi bahisemo akazi bava mu bushomeri. Nubwo uru rubyiruko rwatangiye imirimo mu buryo bwo kwihangira imirimo no kurwanya ubushomeri, hari ibyo mu baturage bayinenga. Uyu asobanukiwe iby'aka kazi, ubundi kamenyerewe ku izina rya scrub. Cyo nzi ko jyewe habamo ibintu by'ubujura, ibyo bitera ubujura nk'igihe umwana yinjira mu rugo rw'umuntu agaturinuza isafuriya cyangwa imbabura, ibintu bagikoresha akabizana muri scrap bagahita bamupimira ku biro bakabigura. Bivuga yuko na nyiri kukigura nawe abagizemo iki igihombo, ikibano. Ukagira inama ki abakora ku kazi? Urumva ashobora kuzamo amakosa? Nuko icyo nabagira inama ni uko bajya bagura ibintu bakabanza gushishoza ahantu byavuye, cyangwa bakareba n'icyo kintu akamaro kacyo. Arongaburira akaba yafata nk'ijisho rya antene akarizana ahangaha ko ntabwo icyo rikora. Bamwe mu bakuze bavuga ko urubyiruko rukwiye kwitabira umurimo nk'uko rubikangurirwa, ariko ko umurimo mwiza ari uwubahisha uwukora ukanateza imbere igihugu muri rusange. Ikintu uravuze cy'urubyiruko, urubyiruko nk'ubu rugurisha ibyuma bishaje, njye mbibona yuko ari imbura mu maro, kuko ziriya nzuma birirwa batoragura bagera aho bakanywa ari ibiyobyabwenge, ugasanga abana urubyiruko ntibiga, ugasanga abana babaye ibirara. Umwana akava mu rugo avuga ko agiye ku ishuri, kandi ntajye ku ishuri akirirwa atoragura ibyo byuma bimuha amafaranga. Ntekereza ari uko ababyeyi tugomba kugira uruhare rwa mbere, kuko igihugu cyacu gikangurira urubyiruko gukora, natwe ababyeyi twakabigizemo uruhare rwo gukurikirana n'abana bacu imibereho, abiga cyane cyane twabakundisha igihugu, imbaraga zabo nizo zizatuma igihugu cyacu kigera aho kigera. Umugabo wamenyekanye cyane ku izina rya Kazi ni Kazi hano mu mujyi wa Kigali, akaba ndetse ari mu bashishikariza urubyiruko kwitabira umurimo, avuga ko ntako bisa kwitabira umurimo, ariko ngo hari iby'urubyiruko rukwiye kwitaho. Kazi ni Kazi imaze imyaka 25 narayihanze ihari. Abo bakora imirimo batanoza imirimo yabo, ntabwo njyewe baba bumvishe gahunda yanjye. Ni ukuvuga ngo iyo ukora akazi ugakunze kaba keza kakanagira n'ingufu, ni ukuvuga ngo ugakora Kazi ni Kazi, kora akazi kawe ukora ugakunze, hanyuma biza kugirira akamaro, uzabona inyungu yabyo nyuma, hanyuma nyuma yaho nawe ubyigishe n'abandi. Urumva? Nibyo. Raporo iheruka igaragaza uko ubushomeri buhagaze mu Rwanda ni iyakozwe mu mwaka wa 2017, iyi ikaba igaragaza ko imyaka 10 yari ishize ubushomeri mu rubyiruko bwari ku kigero cya 2.5%. Florent Dutillet, TV7.